BMI. BMI ni uburyo ushobora kuba wapima ibiro byawe ukoresheje ibipimo mpuzamahanga byatanzwe, ukamenya nimba ubyibushye bikabije cyangwa se unanutse bikabije, cyangwa wenda ukaba ufite ibiro bihagije. Ahangaha rero, tugendeye ukuntu formule yayo imeze, ni ukuvuga ngo ufata ibiro byawe ukagabanya uburebure bwikubye kabiri. Urugero, niba wenda ufite ibiro 50, ukaba ufite uburebure bungana na metero 1 na santimetero 60, uzafata bya biro 50 ugabanyije metero 1 na santimetero 60, wongera ugakuba ya metero 1 na santimetero 60. Igisubizo ubonye nicyo rero uza kubona nimba wenda ibiro byawe ari byinshi cyangwa se ibiro byawe ari bikeya, nimba wenda ubyibushye cyane cyangwa se unanutse cyane, cyangwa wenda aho uri ari sawa, ugomba gukomereza aho ngaho. Aha ngaha rero tugiye kureba niba tugiye ufate agakaramu wandike, umenye nimba ubyibushye cyane cyangwa se unanutse cyane, noneho uze no gufata uburyo uze gufata bya biro byawe ubigabanye uburebure bwabyo. Tugende rero kuri uru rugero nari natanze rw'umuntu ufite ibiro 50, akaba afite metero 1 na santimetero 60. Tugiye kureba igisubizo. Dufashe ibiro 50 tukagabanya metero 1 santimetero 60 yikubye kabiri, ni ukuvuga ngo turafata ibiro 50 tugabanyije 1.60, twongere dukube 1.60. Iyo dufashe 1.60 tukabikuba na 1.60, biba 2.56. Iyo bimaze kuba 2.56, turafata bya biro 50 tugabanyije na 2.56, turaza kubona ko igisubizo ari 19.53. Aha ngaha rero niho tuza kumenya nimba uyu muntu abyibushye cyangwa se ananutse cyane. Aha rero turareba, ufate ikaramu wandike iyi mibare kugira ngo uzajye umenya ese ndabyibushye cyane cyangwa ndananutse cyane. Ni ukuvuga, nk'uko mureba kuri kino gishushanyo, iyo umuntu afite hagati ya 16 na 18.5, ni ukuvuga ngo uba unanutse ku buryo nyine biteye ikibazo. Noneho utekereza uramutse igisubizo ubonye kiri nko muri 15, 14, ahangaha noneho bibaye byiza wajya no kwa muganga ukabaza neza ikibazo ufite, bakaba bakugira n'inama y'icyo ugomba gukora. Turi hagati rero ya 18.5 na 24. Murabona ko umuntu wacu ari muzima, nta kibazo afite, ntananutse, ntabyibushye, araringaniye rwose, ameze neza. Ahangaha yakomerezaho nta kibazo, ntago ananutse cyane, nta nubwo abyibushye cyane. Ahangaha ibiro afite birahagije. Ariko noneho rero iyo umuntu afite 24, igisubizo cye kiri hagati ya 24, ni ukuvuga ngo guhera kuri 25, 24.5 kugeza kuri 30, ahangaha ni ukuvuga ko uba ufite ikibazo ariko bidakabije, uba umaze kugira ibiro byinshi. Ariko ni handi usanga umuntu asa nkaho abyibushye ariko nyine bitararenga urugero ngo bibe ikibazo cyane, ariko aba abyibushye kandi bibaye byiza yabigabanya. Hano rero iyo umaze kugera hagati ya 30 na 35, ahangaha uba umaze kugira obesity. Aha rero niho umuntu usanga ashobora no kuba yatangira kuba yagira ikibazo cy'umutima, yatangira kugira ikibazo cya stroke, kubera ko ibiro bye ni byinshi, afite ibinure byinshi mu mubiri. Aha rero iyo obesity iri ku rwego rwa mbere ntabwo iba iteye ikibazo cyane nk'iyo umuntu abonye igisubizo cye kiri hagati ya 35 na 40. Aha rero obesity aba ariho, aba ari obesity iri ku rwego rwa kabiri, kandi noneho aba afite ibiro byinshi binagaragarira buri wese, kandi ubona ko nawe ubwe atamerewe neza, kandi n'indwara ziba zimeze nabi hano. Noneho rero ruharwa ni uko uba ufite ibiro, igisubizo cyawe ubonye kikaba kiri hejuru ya 40. Aha uba ufite obésité nyinshi iri ku rwego rwa gatatu, kandi ikindi gitangaje ni uko iyi obésité ushobora kuba wagira ukaba wanapfa. N'ahandi umuntu ushobora gusanga aba yabyibushye bikaba byamuviramo urupfu, kuko n'indwara bafite ziba ari nyinshi cyane ugereranyije n'umuntu wenda ufite obésité ku rwego rwa mbere, cyangwa se wenda umuntu uri underweight, ufite ibiro bike cyane. Rero murabubona uburyo byoroshye kubikora, ku buryo ushobora kwiga kubikora, ukajya ubikora ukamenya uyu munsi se bimeze bite, ndagabanya ibiro, ndabyongera, cyangwa se ahantu ndi ni hameze neza, ndakomerezaho. N'aha ngaha rero dusoreje ikiganiro cyacu, uburyo ushobora gukoresha BMI upima ibiro byawe, ukamenya niba ubyibushye cyangwa se unanutse. Naho ubutaha rero, twibutse gukora subscribe, icyifuzo cyangwa igitekerezo ukagishyira muri comment, kandi ino video nimba wayikunze nabwo ugashyiraho like. Ciao, nawe utaha.